Ufite ubwenge bwose. Yeah. Barantutse kubera nimero yawe. Too sweet man. So wowe genze, tuzobona neza. Baramazuru. Yeah. Eight. Double noneho ubwo Three ndakoresha double eight. Three double three. Double eight. Ubwo ndandika noneho mu magambo double. Double double. Double Eight. umunani. 388. Sorry, customer. Mteja. Ngo your writing is character foolish. Yeah. Okay, noneho rero ngiye gucanga abantu, ngiye kubaka inzu mu bitekerezo njye ifaranga, kuko ndi mu kubona abantu bamwe badafite ibitekerezo bifatika. Je ndubaka inzu, nubatse inzu y'ibyumba 7. Ah, ah, ya floor 7, nako ama escalier 7, ubwo ni ama étage 7 aho. Hanyuma amwe hazabamo bedsitter, floor ya mbere izaba irimo za bedsitter gusa, floor ya kabiri izaba irimo inzu y'ibyumba bibiri bibiri, floor ya gatatu izaba irimo icyumba kimwe kimwe, floor ya kane nayo ni uko, icyumba kimwe kimwe, iya gatanu ibyumba bibiri bibiri, n'izindi nzoba nkomeza nshiremo n'amadushe na zacu, ariko nubake inzu. Hanyuma iyo nzu izaba irimo amakaro z'ibyumba 2, nzishyuza 15,000 z'amanyakenya. Inzu y'icyumba kimwe ni 8,000 z'amanyakenya. Aha nuko bigomba kugenda. Noneho nje ko ngiye kubikora, reka ntegereze abantu baze nshire kuri status, nshire kuri status amafoto, fatira nzu y'abandi nshire kuri status, nindangiza baze nzamenya ibindi nkora nyuma. Inzu iruzuye. Noneho reka nshyire kuri status amafoto y'iyi nzu, ariko bagisha bazanyishe gushyiraho inzu y'abandi nta nzu mfite, ariko nzuzi iryo tu ngomba kubikora bigakunda, ngomba kubikora bigakunda. Ubwo rero kera ndore arabibonye, arampamagaye. Allo? Amazu arahari, amazu arahari. Amazu arahari kabisa. Uraha hafi? Tega akamoto banguka kabisa. Iminota ingahe? Ndacari ku mazu, ngwino. Banguka, tega akamoto, tega akamoto. Sawa. Reka mutegereze. Reka mutegereze. Izo ngomba ku Yanyerekana kuri pikipiki. Ngomba kubikora. Ngomba kubikora. Wahageze se? Yego, nahageze, nahageze sha. Ni wowe? Karibu sana. Jambo sana. Karibu sana. Namaki namaki. Ni meza. Birashamo. Birashamo. Oh, bambwiye ko ufite amazu. Ntibabonye se ko nabifite amazu meza? Bimeze gute none? Angana gute? Ni amazu meza. Ibyumba 2, icyumba kimwe, bedsitter. Ubwo ni w'abanyamurenge ngo bedsitter. Ubwo wowe bibaye ngombwa ntaco ufata inzu. Harimo toilette? Urumva se two kubaka inzu idafite toilette? Harimo douche. Uzoga nimba wari n'umucafu, hari ifite na wifi. Two chicken, nako kitchen. Kitchen ni iki? Kitchen. Igikoni. Kitchen ni Nari inkoko. mvuze inkoko. Pardonne-moi. Nta bintu byinshi mfite, gahunda nyinshi no kwishura nkagenda. Bo inzu ntuyireba? Ndaza kuyireba mu kanya. Okay. Cyangwa ngende mbite nyireba, wampereza adresse. Ariko genda. Taha wowe, wogera hano n'ejo. Nakwishura ATM, Visa card, cyangwa ndakoresha iki? Ufite ibikazo cyane ni iby'ijana. Nta bikabyo, dufite amafaranga. Andika inimero. Écoute-moi. 071. 071. 58. 58, nous sommes français. Wigiye hehe? Kusa kusa ahubwo ari nkaho ndayo ufite. So reka tugende, reka ngende nje kuzireba. Wayohereje? Nayohereje. Haje ayahe mazina? Haje Matayo. Okay, ngaho mbwira amazina yawe. Banyita Kimanga Kirombo. So reka ngende ubwo nje kuzireba. Itonde ko wawihuta. Chilombo Jeanne. Jean, Jean, not Jean, Jean. Jean. Yeah. Okay, Jean. Umugore wawe? Umugore si ngombwa kuko ndumva ari nje wishyuye comme ça. Sawa. Nimero y'umugore wawe? Oya, si ngombwa, si ngombwa. Reka ngende nyirebe, ndagaruka, ndaza kureba. Reka tuzobana muri iyo nzu ariko. Oya, nta kubanamo. Urumva wohereje inzu y'ibyumba bibiri, amafaranga y'ibyumba bibiri. Ibyumba bibiri na choo zitatu na douche na kitchen zitatu. Ufite kunye kabisa. Okay, ubwo wohereje 29,500. Bavuze ko umugore wawe atari ngombwa ko tumumenya. Yes. Bavuze ko ari Chilombo Jeanne cyangwa Jeannette. Jean, Jean, kwantinza, mfite indege, mfite indege. Indege iragira iyindi. Ariko Ntabwo nibyo. Ni nkaho wabyigiye. Okay, wowe nugera hariya uzosanga ku mazu, ahubwo undi arampamagara, uzosanga ku mazu. Sawa sawa. Wowe Sawa sawa. uzohita Merci beaucoup, merci beaucoup. Undi arampamagara. Yego. Hey. Ninde? Rusakuzo. Amayika. Noneho abo tuzopangira ahangaha ni ibitangaza. Ngwino, ngwino, ngwino. Ura kuko ageze? Wahageze, wahageze kabisa. Ngwino. Ko ndakurangiza nibwo duha tuvugana? Ngwino. Yangu ya, yangu ya. None ndamwe ni wowe. Ninye ni jewe. Maze igihe nkubona ku matuza. Turahari cyane. Tuzobana na benshi mu mazu. Twihuse ngira ngo wabonye amazu kandi ni mu kazi. Arya nabonye ku ma status ni y'amafoto watumye, niko inzu imeze kabisa. Tuba twubaka neza. Tuba twubaka neza, ubirebye naje. Usarire indani irya foto wafotoye harya ku gikoni, nayikunze cyane. Uzobona aho ushira intuzi, uzobona aho ushira agafuka k'ifu. Banyita Matayo, nije gukodesha amazu. Amazu ni ayanje, urayibona, ni inzu nziza cyane. Ifite n'igipangu cyane. Niyo mpamvu ubona ufite amazuru manini, tuzobana mu gipangu. Amazuru si ikibazo. Singuturutse. Amazuru si ikibazo. Ikibazo nyine ni abatayafite. Kuyagira ariko Ndagira ngo wabonye ifaranga zanje no hejuru. Wazohereje ariko Nazohereje. ikibazo ni abatayafite, ariko Mana yanjye. Reba aho ngaho, ni izina ry'umugore Nyajugumbye. Ariko Mana yanjye, aya mazina ejo bundi hari umwe waje w'umugabo arambwira ngo ni Jeannette, none nyirajugumbya wohereje. 35,000. Nagize ngo ni 300. 35, okay, 35, Nyirajugumbya. Jeannette. Jeannette. Jeannette, okay, ndayabonye. Noneho ubwo ukeneye gufata inzu y'ibyumba bibiri? Ndafata inzu y'ibyumba bibiri, noneho na Ariko iyo salon. ndesho yawe kwera ushobora inzu y'ibyumba bibiri y'aha ngaha? Na salon. Noneho wari uzi ko Ndagira ngo nta ifite salon ifite. Ndagira ngo ifite ntuzi. Ariko uyu mugabo ni Ndagira ngo ifite na na douche. Na douche. Ese douche ndagira ngo iratandukanye na WC. Ariko uyu mugabo, Mana yawe, wari uzi Sinabonye bisa n'ibitandukanye se. Biratandukanye kuri nayo gufoto ni yan détail mu Congereza. Nimba warize, warigiye i Bukavu, urashobora kuzumva kuko i Bukavu nibo biga Icongereza. Twarize, twari tugira mwarimu ubwira psychology cyane. Ariko we ni nkaho ufite menshi. Bo douche iratandukanye, hari douche, hari toilette. Ubwo rero ndumva ko biratandukanye, n'ubundi ni ngombwa ko bitandukanye. Ibyumba None se bibiri. Teo, reka ngo tujye kuyireba. Oya, si ngombwa, wa mugani Kuri iri wabivuze. ku ifoto niko imeze. Niko imeze, ahubwo hari undi uhamagaye. Kuri iyi iri ku ifoto niko imeze kabisa, muzobaho neza. Ni ukuvuga ngo Ifite n'amazi mu nzu. Ifite amazi mu nzu, urumva kunya ni mu nzu. Inzu ni iyawe? Ni iyanje. Nta kiyateka? Ni je wayubatse, narayitekereje. Ino nanga abantu. Oya, ahubwo ko nagira ngo nzoshe nk'abagenti. Abagenti? Kubera ko nje mba ndahari cyane. Kubera Kandi utuzi twinshi. Utuzi twinshi, mbwira utuzi twinshi cyane. Uzombabarire, jewe nzoza kwishura jewe ubwaje jenyine, sinkumva umuntu ngo aje kunkomangira. Zo nishaka nzoza nishura amezi ataragera, ariko sinkumva umuntu ngo aje kunkomangira ngo zane ifaranga. None bazagukomangira utarageza ukwezi? Agenti w'iyo itariki zigeze ahita agera aho Ta ngaho. Sinshaka abagenti. Kuzuba yishyura mbere. Nzoza nishura mbere muzigutumire. Je ne peux pas voir les agents, non, natwe twarasomye. Washimishije wowe, ndagukuriraho ukwezi kumwe. Gukureho. Reka nkureho ukwezi kumwe, ariko nongereho andi abiri. Urakuraho ukwezi kumwe, wongera ahandi abiri, uzazaga kuri icyo gihe. Uri umuki? Jewe? Eh. Jewe ndi mu nzu, ndi umuntu wo mu nzu y'abababara. Aho ni abababara, ni abanyamibabaro. Aya abababara baratandukanye n'abanyamibabaro. Bo uri umubabara, umunyabibazo. Ibibazo, okay, ushatse mu bake. Ibyo zose nabyo ari ikibazo gikomeye. Noneho buriya biterwa n'umuntu ujya kwakira mu nzu. Hari igihe twakira umuntu ugasanga afite umugore nyine, urumva ni mu bishe n'amazina y'umugore wawe Nyirajugunza, ni ibintu bimwe bigoye. Nshatse mu bajugunza. Ariko kweri birakomeye. Hey, none ukorera akazi nyabaki? Kuko iyo nzu isaba nyine abantu bafatika, ariko uko mpaye nkureba ko ndabona sinzi nimba ufatika. Jewe ngurisha Amagi. Aya amagi, ije ncuruza intoro. Iyo nzu icuruza intoro, iyi nzu icuruza. Twakubita umukiriya. Ariko noneho urangije ucuruza intoro. Ncuruza intoro n'ubwoya bw'intama buno bukora ama esikimo. Ariko uyu mugabo noneho arakomeye. Ama esikimo ni iki? Esikimo ikirengeti. Ariko noneho twari tubaye mu mashuka. Okay. Ndumva ko ushobora kuba wari ufite akantu. Utuntu twaraje. Utuntu twaraje. Ubikozemo imyaka ingana iki? 2 ans moins zéro. Okay, umugore wawe mubana igihe kingana iki? Kuko hari igihe jewe nkunda gusura abadamu abagabo badahari. 6 ans. Dufitanye abana batatu. Nakubajije igihe muzamubana nawe utari kumwe. 6 ans, ah, ni 6 mois. 6 mois. Ariko wa mugabo wanshimisha, uratuma akazi gapfa. Amezi 6 ubwo turashobora gutera inda. Aya mezi 6 ntabwo ari 6 mois. Ni 6 ans. Yabaye inka. Ariko wowe ko wavangiye, nakubwiye, nakubajije ikibazo kiravuga ngo urashobora kumara igihe kingana iki utari kumwe n'umudamu wawe? Ah, kubera impamvu z'akazi. Amezi 6. 6 mu Cyongereza nizo cyangwa mu Gifaransa? Ifaransa. Ni 6 mois. 6 mois, amezi 6, naho 6 ans? Ah, ni imyaka 6. Imyaka 6, ndumva warize bo. Sinize. Urumva aho turashobora gukora icyo twakora tukanagisoza. Amezi 6 arahagije, nzasubira abadamu. Je nza ndihava, nza ndiha mbere y'uko amezi 6 ashira, nshobora kuguheza amafaranga y'amezi 6. Nizo wabariyeho. Je nakubajije ikibazo cyawe ntikirumvikana. Oya, jewe mbere yuko mva mu rugo nzoza kwishura amezi 6 ntari mu rugo. Okay. Umugore wawe ntakuja kumufuya. Iwaba ntakuja kumufuya. Nari mvuze kuramukanya bisanzwe. Apana. Je nzaza nkuriha icyo gihe cyose ndahari. Ndagukaturira ukwezi, reka dukate ukwezi, ariko gusura umugore birimo. Nabonye ufite umugore mwiza, je ngukaturira ukwezi kumwe, sibyo? Uzumvishe gute? Tunkaturira ariko tukazi. Ariko noneho uko ni ugukunda umugore. Nigeze kumusiga nsanga afite umwana. Kuzara sibyo byiza. Okay, noneho reka njyewe nguhera tuzoroshe, sibyo? Njyewe nari nkubwiye nti ibyo kumusura umugore wawe bigomba kuba amahogo, bitewe n'uko nabonye urugo rwawe ruremereye, wigarika amazuru, bitewe n'uko nabonye urugo rwawe ruremereye, ndashaka kuguhebera n'iyo nzu y'ibyumba 2, ariko jewe nkaba hafi n'urugo rwawe kubera ko nabonye ruremereye. Ruremereye kubera yuko nyine ufite abantu benshi, umugore wawe nabonye ari munini cyane, kandi akagira n'ibintu byinshi. Ariko ibintu byo kuvuga ngo urankaturira ngo niho uzoza usura umugore biki. Ko nsanze ufite nk'ubwenge none nabaye nguhaye ariya na avance ajya wanandikiye. Donc nimara kwinjira zaguhereza amafaranga. Ayo mezi 6 umugore wawe urumva ko yobaho nta kibazo, ntacyo bitwaye. Muzaba hari miliyoni n'igice bakawunga. Miliyoni n'igice bakawunga. Mbo reka ndumva nshobora no kugukansoringa kuko ufite ibibazo byinshi. Ubanza ureke kwitaba umuntu. Nshobora kumwitaba kubera impamvu z'akazi. Ko mbona ushakaye cyane kandi numva ntabwo nshakaye mu mufuko. Okay, noneho reka tuzoroshe wowe tugasuzugurira umuntu hano inyuma background mugani w'abanyamurenge. Tugasuzugurira umuntu kava nimero y'umugore wawe kuko izanje. Oya, umugore wanje ndagira telefone narayimwatse. Ko ndakubwira ngo iyo ashobora kwitabiraho, iyo ashobora kwitabiraho. Ubundi twe twizera abagore cyane. No, inzu ni yawe ariko naje umugore ni uwanje. 07. Okay. 26 XX. Sorry, como double ni double N, double X, double H. Uyu mugabo wavangiwe wamenye ibyo wavuze. Double 8. Andika double 8. Double 8. Ubwo ni iminani 2. Yeah. Double 8. 322. Niko kuseka. Ariko 3 388. Nando 388. Yeah, ni 3 double 8. Double bo bayandika gute? Ni double. Double. Si hivyo. Double 8. Wewe unagurisha ni noro wasanga. 388. Waravangiye. 388. Noneho dore nkwereke, reka tuyandike neza. Reka nkwereke tuyandike neza. Zana nani? Oya. Kurandika na 072 0 72 7 2 88 3 88 88 aho 388 388 double double. Shabandi kubyo wumva zampamagara mbone. Ariko mugabo ufite amazuru ya aho 388 388 aho 072 2 88 3 Double mu Cyongereza ni double. 88. Ya, reka mbivuge mu Kinyamurenge. 072. Good. 88. 3. Double. 8. Ni bande bavuga? Wambwiye ko witwaye? Nitwa Witwa nde? Nitwa Witwa nde? Nitwa Ya. Cyangwa Andika. Samson. Samsung, ate Samsung. Umugore, umugabo wa Nyajugunja. Dore nanditse ngo Samsung, ariko ndabihindura Samson, umugabo. Samson, umugabo wa Iryo ni izina gusa. Nyajugunja. Umugabo wa Nyajugunja. Wa Nyajugunja. Ese buriya uramukunda Nyajugumbye? Nyajugumbye. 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 Okay. Noneho turarangije. Reka noneho ndeke guhisha. Uriya mugore wawe naramukunze. Nta mpamvu yenda kunyura ku ruhande. Umugore wawe naramukunze. Rero aya mafaranga 38, dore 380. Ndagusubiza. Ariko uyu munsi umugore wawe tuganira. Hari icyo bitwaye? Nyakohereze. Ariko mana yanjye. Ni ya nimero Dirida Boy. 072 88 double, noneho ubwo ndakoresha 88. Dirida Boy 3. 88. Ubwo ndandika noneho mu magambo double. Double double. Double 8. 388. Sorry customer. Mteja. Ngo your writing is character foolish. Ariko none urayarisiviza amafaranga ubwo? Ako wowe nabonye ko tuzabana muri iyo nzu. Genda, reka dutahe. Ariko uyu mugabo hano mbonye kuri uyu musozi aho, none se kurumva ufite ubwenge? Ufite ubwenge bwose? Barantutse kubera nimero yawe. Two sweet men. So wowe genda, tuzobona neza. Amazuru.